Israheli abaherutse gushoberwa buriya bikomeye cyane rwose mu bitero bya Misiri Irani iheruka ko barasaho zose hamwe zabarirwaga mu 180 nibo basanganywe uburyo bijya byemezwa kenshi ko ari nabwo bwa mbere buhambaye ku isi mu kurinda ikirere ku buryo cyagiceshwamo cyose abagisanganiza igihe cyose urundi rufaya rwa Misiri rugihindurira y'umuyonga mbere yo kwitura hasi ngo gisandara n'ibyo cyaraswaho. Israheli muri ubwo buryo ifite uburindi kirere cyayo bugirwa indahiro hose mwese harimo Iron Dome, David Sling, Arrow System na Iron Beam bukoresha imirasire ya lazere igashiririza nayo byose mu kirere. Ibyihariye cyane rero bigereranijwe n'ubundi buryo bwose burindi kirere bukoreshwa ahandi mwese muri rusange byose bikitwa Iron Dome kuri Israheli ni uburyo buhambaye cyane kuri iyo ngingo. Amakuru yose hamwe ku byaba byarangijwe aba barishwe cyangwa bakomerekejwe n'urwo rufaya rwa misile za Iran kuri Israheli mu gitero giheruka ntabwo yashyizwe ahagaragara yose ibindi barabyihamaniye bigirwe ibanga kandi ni nabyo ni mu gihe bari mu ntambara nyinshi zinakomeje kurwanwa rero ntabwo bajya gutaka ku karubanda no kurira bagaragaza buri cyuho n'intege nke nta mwanze mu bo bafite nabo umurundo wabo wabibagiriramo impuhwe na nke mu gihe bakozwe mwuko ari nabo rimwe na rimwe bashoje intambara ubwabo kuko igihugu cya Iran nacyo kibyita guhora basubiza ku byo Israheli nayo ikora bigafatwa noneho nk'impamvu shingiro zo kwishozaho nayo intambara n'ibitero nk'ibyo ariko nanone biragoye cyane byo mu burasirazuba bwo hagati ubwo mu kujya gushakisha ngo ninde ko kuba wabanje ndi wishyura ninde bigahora uruziga gutyo kuko Israheli nayo igendeye nko kubiheruka nibo bagiye kwicira abo bahiga mu bindi bihugu nka Iran muri Libani ndetse n'ahandi nk'ahaniye wari boss wa Hamas na Nasrallah wari numero ya mbere wa Hezbollah babishe nyuma yo kubahigisha na buruhindu bakurikiranywe ibindi byaha byinshi bakoreye Israheli Iran nayo igatera Israheli noneho ngo ibahorere ninde wabanje undi akadomo nako kashyirwa hehe ntaho ku ruziga ruhora ruzengura ku budahagarara mu mvururu nyinshi intambara niye ndyane muri gatebe gatoki ya Kinyarwanda iyo mu burasirazuba bwo hagati. Rero kwiyizera ni ibitwaro bikomeye cyane kurusha abo barwana ndetse no kwirengera ku kirere cyabo abanyayisiraheli ari umutamenwa nabyo biragenda noneho bibashobera kuko misile z'inkomoko muri Iran iryo hame nazo zirarushaho kuri hinyuza mu cyoba cyose noneho cyatumenye ayisiraheli ku rundi ruhande ibyo yakora byose ibona neza ku izo misile rimwe zazayigirira nabi cyane birabasaba irindi koranabuhanga ryihariye wenda n'ubuvumbuzi bwisumbuyeho bwabageza ku bindi bitwaro bihambaye kurushaho birindi kirere n'iyo gihe gito gusa byafata noneho hakaba havumbuka misile y'amagana zikanyanyagira ibirometero bisaga 1610 kuva i Teheran muri Iran byahuranye icyo bishaka cyose muri Israheli mu gihe cy'iminota mike gusa ikaba yahindurwa amatongo nta n'uwigeze yohereza abasirikare be ngo baharwanire. Nta kindi gihe inzu yatakanwa amabengeza nka nyuma yo guterekwamo intebe zacu byonyine sofas and sectionals ni nacyo gihe rwose uzabiruhukiramo mu kanyamuneza kose n'ibiganiro mu njyana utarambirwa kimwe n'intebe zo mu busitani n'amabaraza dining sets z'amabengeza kuva ku ntebe n'ameza by'amabara tabura n'ubundi gutera apeti ibitanda matla n'utubati aho ni icyumba cyawe cyose duhindura ingoro y'ibitotsi no kuruhukana inzozi ibikoresho byo mu biro nk'ameza n'intebe biguherekeza kuva ku bitekerezo imigambi yawe kugeza ku musaruro wose. Gana Golden Furniture dukorera rwagati mu mujyi wa Kigali mu rubavu rw'inyubako yo kwa Rubangura munsi y'igicupa cya Coca-Cola uragura tunagutwaze ku buntu naho ibiciro byacu byo ni nko ku ruganda n'ikiranguzo hamagara ku buntu 15 14 cyangwa kuri 0 7 8 8 200 507 ikaze muri Golden Furniture. Mu bimaze kumenyekana rero nuko nkubwo muri misiri 180 zose Irani arashe muri Israheli 32 muri zo bananiwe kuzisenya zisekura ku birindiro by'ingabo za Israheli zirwanira mu kirere bya Nevatim aho ni naho muri rusange habikwa cyangwa hapari ku indege z'intambara zo mu bwoko bwa F-35 Israheli iri gukoresha cyane muri ibi bihe igaba ibitero i Beirut muri Libani birimo n'ibyishe Hassan Nasrallah wayoboraga Hezbollah. Ubu nabwo haragaragara amashusho y'ibyogajuru yerekana ebyiri muri hangar indege z'intambara za Israheli zibikwamo kuri ibyo birindiro nazo zasenywe n'izo misile zarasiwe i Tehran muri Iran. Uretse kuri ibi birindiro by'ingabo zirwanira mu kirere bya Netevam misile 180 zose Iran yarashe kuri Israheli tariki ya mbere y'uku kwezi ntabwo zose babashije kuzitangira cyangwa ngo zikomeregwe koko neza ntabyo zangije nubwo kandi bari banabizi mbere y'amasaha runaka nabwo ko Iran yari giye n'ubundi kuzirasa.
ni henshi zabashije kwitura bari naho zisandarira harimo no ku biro by'urwego rw'ubutasi bwa Mossad muri Israheli ariko byihariye nanone izo misile 32 zose zasekojwe birindiro bya gisirikare bya Netivam iyo ni dossier gihariye cyane yanakangaranije noneho byisumbuyeho Israheli nubwo bari kugenda nanone bihagararaho bagaragaza ko babikerenza babigira bitongo nta cyihariye bivuze ariko si byo aho kuri byo birindiro ni hamwe mu hantu hari ndu umutekano mwikorana buhanga ryose Israheli ifite mu by'intambara ni birindiro biri ku buso bw'ibirometero kare 21 ni naho babika indege zabo z'intambara z'ibisekuru bishya cyane by'ikoranabuhanga nazo zikoshwa kayabo zigatunga bake gusa mwese ziremezo F-35 cyangwa C-15 ya Hercule n'izindi zipakizwa amavuta zongerera zirwanishwa byose bikorerwa mu kirere mu bihe by'intambara no kugaba ibitero Misile za Iran rero baremeza ko zabashije kuhitura bitewe n'ubuso bugari cyane bw'ibi birindiro bya Netivam Nubwo hatasengwe hose ngo n'indege zari zihaparitse zisengwe ibyahangiritse byo nubu biracyabarurwa mu isana ku rundi ruhande misile hypersonique fata kabiri izo zinyaruka inshuro 15 zose kurushijwe nizo nyenshe muzo Irani yarashe zabashije kwahuranya neza ikirere cya Israheli zidakumiwe abari nazo zitura hirya no hino ku mege itandukanye muri Israheli byihariye rero muri ibi bitwaro byose twagarutseho birinde ikirere cya Israheli Iron Dome ni ruranjiranwa uburyo benshi barangije no kuyemeza ababyanzuraho ko yakoranywe ubuhanga bwihariye cyane inapimye neza neza ku byo Israheli keneye kandi kabi intwaro ya mbere ihambaye kurusha zose mwese no ku mpamvu yihariye cyane nanone kuri Israheli itaba ahandi ni igihugu gikikijwe n'abandi benshi ahari banacyiyongobeza ako kanya mu masegonda make gusa kikavaho igihugu kirendeshejwe intwaro zose zihambaye ku buryo gutakaza gake ubuhangage bwa gisirikare byasobanura kuvaho kwacyo no gusengwa kikaba Palestine gusa ahubwo ni mu gihe hari n'ibindi bihugu byinshi bitanagira rwose igisirikare batanakeneye n'ibyo bitwaro byose bihambaye niyo baba bashobora kubyigezaho kuko nta n'impamvu nimwe bafite yo kubarizwa mu ntambara kuri Israheli ibyo ntibishoboka ni igihugu cya gisirikare Mu bihe bya vuba n'amavugurura yose y'ibisasu bigezweho mu ikoranabuhanga ryose rikomeye ririho muri iki kinyejana nta gihugu na kimwe mwese cyari cyaraswaho na kimwe kijana gusa cya misile ziraswa kuri Israheli gutakaza ubushobozi bwo kurinda ikirere cyabo byasobanura ko nk'igihe cy'isaha imwe gusa imwe mu mijyi yabo nta tafari ryaba rikigeretse kurindi misile zaba zarangije kuyararika ari amatongo masa acumbi imyotsi Ibyo byose rero ni nabyo biherwaho n'abatari bake bemeza ko Iron Dome igeretseho izindi bakoresha nazo tugarukaho ariyo ntwaro ya mbere iriho ihambaye mwese mu byo kurinda ikirere ishwanyoza ibindi byose byakinyuzwamo mu bitero bagabwaho igihe cyose harashwe za misile kuri Israheli n'ibitangaza bya Iron Dome zumva bigarukwaho zihendura ubusa ibihumbagiza bya za misile nk'abana bisambira udutenesi mu mikino yabo nyamara kuri iyi nshuro icyuho kinini nicyo cyagaragaye Misile za Iran mu bukana bwazo bwashyirwa hejuru za zicika maze rimwe nko mu ijoro imiji imwe bugakisa n'amatongo y'ibyahoze ari imiji muri Ukraine ubu nayo yarangije guhindurwa n'abarusiya uko ibivuzo byitunatunatuniweho n'ifundi zikaraha bisigara ingabo itarengwa ikingiye ikirere cya Israheli n'ibyo byose yitirirwa Iron Dome ni nako byagenze kandi koko mu bindi bitero byinshi cyane bya misile Israheli yarashweho mu bihe byashize byonyine uvanyeho n'izarashwe igihe cyose n'abandi nka Hezbollah na Hamas Iron Dome yiziyongobeza zigirwa zero ako kanya zinabarirwa kandi mu bihumbi no mu kwa kane k'uyu mwaka niko byagendekeye misile rocket na drone bya Iran mu bitero byabo byabanje nyine kuri Israheli ariko noneho ubwa kabiri buheruka Iran noneho yahinyuje bikomeye cyane rwose Iron Dome y'abanya Israheli mu maso y'isi barumirwa byanatumenye noneho abanya Israheli n'abanyamerika bakangarana ikirere cya Israheli ntikikiri umutame n'umukundi abanya Iran baracyahuranije mu buryo noneho ubu benshi kuri internet bamwazi imikorere y'ibi bitwaro birinda ikirere bya Israheli byaraswe kuba ari ibya mbere bihambaye mu isi babihinduramo byenda gusetsa nk'iyi baragaragaza ko Iron Dome za Israheli ngo zabaye nk'ushinzwe umutekano usaka binjira ku murongo wabakabakabaho gusa bareba mu maso ubundi akabareka bose biyenjirira atabasatse bikwiye ku buryo n'ibyahungabanye uwo mutekano ashinzwe byose baba bitwaje batabura n'ubundi ko byinjira nuko bishakiye muri make bakagenekereza bagaragaza ko ibitwaro birinde kirere bya Israheli byagiye bibonezo misile za Iran ariko zimwe ntibigira icyo bizikoraho bikazireka zikarinda zisandarizwa aho zarashwe neza muri Israheli
aho rero Iran yagaragarije bose neza ku kirere cya Israheli kirindishijwe bitwaro byitwa ko ari byo bya mbere bihambaye biriho ku ese kandi bitagira na kimwe cyabasha kubirengaho ngo kirinde kigera hasi ku byo kiraswaho ntabwo bihindura ikirere cya Israheli umutamenwa nk'uko kwejana kwejana uko byakomeje kugarukwaho ari nako byari bisanzwe bigenda kuko ariko kandi mbere yo gutangira imvururu ubushotora nyine hangana na Iran bigejeje muri uko guhererekanya ibitero bya misile bigezweho hagati y'impande zombi. Ibyo byose rero ntabwo bikire byo misile nyenche muzo Iran heruka kurasa zagiye zica kuri zo Iron Dome n'ubundi buryo burindi kirere zikikomereza neza nk'izi zipepera ahubwo kugeza zisandarijwe neza aho zarashwe muri Israheli. Aho none byagendekeye bite zimwe mu ntwaro zihambaye Israheli ishingiyeho byinshi cyane ku mutekano wayo hahendutse iki noneho bigereranijwe na none n'ibindi bitero byinshi cyane byabanje ibanga ni irihe aba banya Iran bo babigenje bate. Mbere ya byose bisaba kumva neza uburyo Israheli irinda ikirere cyayo bwanahinduwe ubwa mbere buriho mwese kuri iyo ngingo kugeza amagingo aya. Ni system isobekeranye bikomeye cyane mu buryo koko bwanayigira ihambaye cyane kurusha izindi mu bitwaro nk'ibyo by'ubushobozi busumbanwa bihereye ku bitwaro bya mbere bibanza ari nabyo nyerezi na Iron Dome bihanura mu kirere cyangwa se bishwanyurizayo za rocket n'ibindi bisasu by'ubukana bugereranije byose ku murambararo w'ibirometero 70 mu kirere gikikije aho buri ntwaro y'ubwo buryo iteretse. Hagakurikiraho noneho igice cya kabiri muri ubwo buryo bwihariye barinda mikirere cyabo n'ibitwaro bya David Sleng noneho by'ubushobozi bwisumbuyeho aho buri ntwaro nk'iyo imwe iteretse ikabasha kurinda ikirere hejuru yayo ku murambararo w'ibirometero 300 aho ni za rocket na misile noneho biraswa mu ntera ndende bihanurwa cyangwa bigashwanyurizwa mu kirere bakarenzaho noneho icyiciro cya gatatu cy'ibitwaro bya Arrow System. Ibyo buri kimwe kigahangana n'ibyaraswa byose mu kirere ku muzenguruko w'ibirometero 2400 byose. Ikirere cya Israheli n'ubwo buryo gihendurwamo mutamenwa rero ku bisasu byinshi na za misile cyangwa n'indege z'intambara n'ibindi byose byagabishwe bitero binyuzwa mu kirere kuko aho bigorana cyane gutoburiye ikirere kirenzwe binahambaye cyane uko ngo noneho misile izabashe gucika iyo Arrow System irenge David Sling icengere noneho muri Iron Dome nayo yirengeho maze izabone kugera ku butaka cyangwa ku kindi nk'inyubako ngo abariho isandarira noneho nta na kimwe muri ibyo bitwaro byose kibashije kuyihanura no kuyisengera mu kirere hagati mu rugendo. Ibyo biragoye cyane urabyumva muri urwo rusobe byose babikozemo rwihariye cyane ku mutekano w'ikirere. Ubu rero noneho byagendekeye biteye Israheli ngo misile ziheruka kuraswa na Iran nyenshi rwose zicike ibyo bitwaro by'amoko atandukanye barindisha ikirere zirinde zisekura neza neza aho zarashwe muri Israheli nizinga ahubwo muzika bakaba 200 Iran yabarasheho. Nta mubare byakwemera ngo aho wazo buri ruhande ruvuga ibyarwo. Iran ishimangira ko ari 90% zose muzo barashe zabashije kugezwa ku ntego neza neza zituraho bazipimye muri Israheli. Ni mu gihe igisirikare cya Israheli kibinyomoza bemeza ko hafi ya zose ahubwo kuri icyo kigero kinarenga 90% bazisenye ngo izabacitse arizo nke cyane aho Iran ngo irakabye kabeshya banabigambiriye. Nyamara ibyo nabyo birasobanurwa noneho bishingiye ku bintu bitatu by'ingenzi. Icya mbere n'ubukana noneho Iran nayo yashyizeho ibitero byayo kuri Israheli. Abanyamerika bafatanije na Israheli mu ntambara zayo bemeza ko mu bijyana n'ubukana noneho igitero giheruka cya Iran kuri Israheli cyari gikubye kabiri cyabanje bakoze mu kwa kane. Certainly this was a significant attack. Probably about twice the Major General Patrick Ryder uvugira Pentagon ati mu buryo bugaragara cyari igitero rwose gikomeye mu bukana bukubye ne buri inshuro ebyiri cyabanje. Turacyanagenzura neza kugeza aka kanye byabaye byose n'ingaruka zabyo kongeraho no kureba uko gukurikiraho ibyo byakwirindwa umutekano w'ikirere cya Israheli ugakomeza kwizerwa cyane ku ijanisha ryisumbuyeho cyane n'ubundi ryegera 100%. Ikindi ni uko mu buryo budasaba n'imibare ihambaye cyangwa kuba inzobere mu by'intambara n'igisirikare bisanzwe ari ihame kuko warasa misile nyinshi cyane ari nakunaniza uburyo burindi kirere ubwari bwo bwose na zimwe muri izo misile zikaba zabucika koko ukurushaho kuzigira nyinshi niko n'umubare w'izagera ku ntego zisandarira noneho neza neza aho ziraswa nazo ziba nyinshi muri zo. Icya kabiri mu biheruka kuba kuri Israheli mu bitero bya Iran kugira ngo zimwe muri izo misile zice ku rusobe ruhambaye cyane gutyo rw'ibitwaro barindishije ikirere cyabo n'ubwoko bwabwo bw'ibiraswa n'ubukana bwabyo. Mu bitero bushize mu kwa kane k'uyu mwaka Iran yakoze kuri Israheli ihorera abasirikare bayo biciwe muri Syria bakoresheje ahanini za rocket na drone gusa. Ibi byombi ntabwo bigurukira ku muvuduko uhambaye cyane nka misile byo bitwara igihe kirekire kugira ngo bive aho birasirwa bigeraho biraswa
aho tekereze noneho ko ubwo nka drone z'intambara byafasha amasaha 9 yose ziguruka kuva Tehran muri Iran zerekezwa muri Israel kandi nabo babizi neza ko zigana mu cyerekezo cyabo bazitegereje icyo gihe rero Iron Dome n'ubundi buryo burinde kirere muri Israel byari byoroshye cyane kwitegura bihagije kuzirasa bitana bagoye cyane kuri inshuro rero Iran yakoze igitero giheruka barasa noneho missile ballistic zibarirwa mu 180 Ballistic bisobanura ko zica ku murongo umwe zigenerwa zitakatishwa ahandi cyangwa ngo hagire uhindura icyerekezo cyazo hagati mu rugendo naho byagambirirwa ko ziraswa byose bigenwa mbere y'ukuraswa kwazo bikaba birarangiye aho abari inzira imwe kuva ku kadomo A kugeza ku kandi B zigomba gusekuzwa izo zikaba zinaraswa nanone kure kuko na Israel idaturanye na Iran. Izi misile ballistic n'izubukana bukomeye mu kuba bisaba ko zitumbagizwa kure cyane mu kirere ubonde zigacurikwa hasi zikamanukana umuvuduko uhambaye n'uburemere bwazo bwose ku buryo byongera nabyo cyane ubukana bwazo uwo muvuduko zihanukana ni wogirwa karahabutende ku buryo bigorana cyane ko ibitwaro birinde kirere byanazira bukwa noneho ngo zihanurwe kandi kuko zitanaca noneho ku murongo umutambitsa ahubwo zibanza kugera mu kirere zihanurwamo hejuru yaho ziraswa ibyo nabyo ni ihame ryanahindura ubusi ishingiro ryose ry'uwo modeli Israel na yirinda mikirere cyayo mu bitwaro bitondekanije mu bukana busumbana biteye gusa nk'aho misile yatangirwa n'ibibanza yabicika ikongera guca habarizwa n'ibindi ubugira gatatu kose mbere yo kugera ku ntego aho iraswa. Izo misile ballistic ntabwo zikora uko kuko zihanurwa nyine mu kirere cyaho ziraswa zitakenyuzwa mu byanze bikunze ku ntera ndende zitandika. Muri izo misile zose Iran iheruka kurasa kuri Israel harimo ballistic za Shahab gatatu na Fatah rimwe zone na hypersonic zikuba kenshi umuvuduko w'ijwi mu kugurutswa kwazo nyuma y'ukuraswa bikagorana cyane rero kubasha kuzitangira muri uwo munyaru kuhambaye guhera ku bilometero nibura 600,000 byose ku isaha wazengerera ubwonko wiyumvishije neza uko zihuta bikabije. Nkizo rero bitandukanye na drone na za rocket Iran yakoresheje mu bitero bya mbere kuri Israel byafasha amasaha 9 yose y'urugendo izo misile zo mu minota 12 yonyine ziba zarangije kuva Tehran muri Iran zigeze Yerusalemu na Tel Aviv muri Israel ndetse n'ahandi muri iki gihugu n'umuvuduko uhambaye cyane utandukanye cyane byagezweho mu bitero byombi Iran maze kugaba kuri Israel kandi nyine umuvuduko na ubasha kugena n'ibi biraswa byabasha guceka uburyo burinde kirere bigasekura neza ibyo biraswaho naho iminota 12 gereranijwe n'amasaha 9 byahurira. Icya gatatu cyatumye nanone misile zimwe mu ziheruka kuraswa na Iran kuri Israel zisandarira neza neza aho bagenenye ko ziraswa ntibabashe kuzitangira ni ikijyana n'imbuzi kwitegura no kumenya igihe bitero nyirizina bigomba gukorerwa. Mu kwa kane mbere y'uko Iran itera Israel yabanje kubitangariza ibihugu bitandukanye by'inshuti za Israel bati mugende mubwire bene wanyu muri Israel ko tugiye kubatera natwe noneho abanyamerika nabo batumikira Iran ako kanya nabo bahita bahururira mu burasirazuba bwo hagati uko bisanzwe bajya kwifasha gusama no gusenya ibyo yaterwaga na Iran byose icyo gihe babitangaje hakiburi imensi ngo babikore ku buryo kwitegura kurinda ikirere byafashe imensi kuri Israel n'abayifasha babyitegura noneho bitonze rwose nk'abitegura ibirori batumiwemo. Nyamara mu bitero biheruka noneho Iran yaryomyeho nta makuru na make bigeze babimenyaho abanyamerika babimenyesheje Israel habura amasaha make gusa ko Iran igiye kubavonderezaho za misile babigitegura noneho bye kuba gahuma uburyo bwahaye misile za Iran amahirwe yisumbuyeho nanone yo gusekuzwa aho bagambiriye kuzirasa ibyo nabyo bikumvikana cyane koko kuko no gukoresha uburyo burinde kirere nabyo ari business ihenze cyane kurusha nuko benshi babitekerezaho ahubwo gutunga intwaro imwe yonyine ikoreshwa muri ubu buryo burindi kirere ibyo biri kure cyane yuko bibihagije kuri bamwe byanamera ahubwo naho ntacyo byamazwa cyihariye byonyine ubwabyo. Igikomeye cyane ni ukumenya ngo ni intwaro buri wese yabasha gukoresha kangahe ku kihe kigero no kubera kw'ibisasu biraswa n'ubu buryo burindi kirere bisanganirayo ibindi biba byarashwe uko bisimburanwa kimwe kiraswa hongera kuraswa ikindi nanone na tekiniki zose zitabazwa mu kubikoresha ahubwo bisa no gucomekamo amafaranga ubwayo akaba ari yahindurwa amasasu birasa ni ibintu bihenze cyane ku buryo na Israel ubwayo ntabyo yabasha ku kigero ikoresha ibitwaro byayo birindi kirere kugira ngo bishoboke igenerwa ingengo y'imari n'abafatanya bikorwa bayo ngo ikundi bonami korohagije yo gukoresha ibyo bitwaro ubudahagarara. Mu mibare misile imwe gusa iraswa na Arrow system ikoshwa akayabo ka miliyoni 3 n'igice z'amadolari y'Abanyamerika naho misile imwe iraswa na David Sling ikagurwa miliyoni 1 y'amadolari. Utekereze rero noneho muri misile 180 zose Iran iheruka kurasa kuri Israel ukube wumve ikiguzi byatwaye kugira ngo basenyere nibura mu kirere 100 gusa muri izo misile urasa rimwe gusa miliyoni 3 n'igice zikaba ziratumwa ku kanya cyangwa se miliyoni 1 mu madolari
aho abari ingengo y'imari mu minota mike gusa ishometswe gurumana tekereza noneho izo misile zirashwe ari igihumbi ibyo birahambaye cyane ugiye kubibarira mu mafaranga ntabarika nyamara ku rundi ruhande misile balistike imwe gusa mu za Iran kumpuza ndengo rusange y'ibiciro ku isoko mpuzamahanga ntabwirengeje ibihumbi ijana gusa by'amadolari aho imibare n'amafaranga mu bitero biheruka byahaye Iran iturufu ikomeye cyane ukunaniza uwo buryo burindi kirere bwa Israheli n'ukurasa aho ngaho igisasu kimwe cy'ibihumbi ijana kugira ngo gitangirwe nebura ku gishoro cya miliyoni yose y'amadolari uko byatenda cyane rero mu guhererekanya ibisasu igihe cyanagera amafaranga gashira neza akaba make rwose uwahenzwe cyane icyo gihatangira noneho kubara ibyakwangirika aramutse akiritse kigasandarira kuko aho cyapimwe yabona atari byinshi cyangwa n'abakwicwa ngo babe ari benshi akakireka kikahasandarira nyine kuko ari ikiguzi gihambaye cyane gusenyera misile na za rokete mu kirere ibikumira bihenze inshuro nyinshi cyane kurusha ibyo bikumira ubu bari mu bihe by'intambara nibura ni miliyari eshanu na miliyoni magana abiri z'amadolari Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziheruka kugenera Israheli nk'inkunga yo gukoresha gusa ibi bitwaro byabo birende kirere baguriye ibisasu n'ibindi bikenewe byose kugira ngo bibashe gukoreshwa n'ubundi kandi mu buryo buhoraho buri mwaka nibura y'Abanyamerika babaha muri iyo gahunda yonyine ntabwo ashobora kujya munsi ya miliyoni magana atanu z'amadolari Mu gusoza rero amasomo agera kuri atatu niyo yavuye mu bitero Iran iheruka gukora kuri Israheli rimwe nuko ikirere cya Israheli atari umutamenwa koko ngo n'ibitwaro kirendeshwa bibe nta cyabitambukaho na kimwe bitagisenye nk'uko byari bisanzwe byemezwa nibyo Iran iheruka guhenyuza ikindi nuko igitero cya mbere Iran yakoze yakurikiranye neza uko ibyo yarashe kuri Israheli byasenywe imenya neza ikigero yashyiraho ubukana bw'ibitero byayo bikurikiraho kuri Israheli naho misile balistike Iran yitunze nazo ni nyinshi cyane no kubukana bwisumbuyeho bizwi neza ko izirenga ibihumbi bitatu ifite nazo zagirira nabi cyane rero y'ibihugu nka Israheli mu ntambara babarizwamo Cotton fashion ikitwa imyenda n'inkweto menya neza ko kuva ku rudodo ibitambaro impu umudeli w'imyenda n'inkweto mu moko yabyabaho cyangwa twanaguhimbira twe tukwambika by'ikigero kijyana n'ibipimo mpuzamahanga by'ubuziranenge ugura cyangwa urangura utuganirwa hagati mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tedomil iruhande rwa Jomil Hotel wanaduhamagara kandi kuri izi nimero ureba hazose ikaze muri Golden Fashion uruganda rukurimbisha nyabyo tugereho maze useruke mu bandi waka nk'inyenyeri ukeye nk'ipamba abandi bumirwa ibanga ariko ni ryo ntarindi Golden Fashion